Amazi nk'aya naherukaga kera, ubuzima nabuherukaga kera, numvaga nkumbuye ubuzima pe. Ariko Mana nyagasani, abagome bo muri iyi si bari bampemukiye we, nako barampemukiye kuko n'ubu ndumva ntarabababarira pe. Ariko hari ikindi kibazo ndimo kwibaza nkumva mbuze igisubizo. Aka kazi kanjye iyi minsi yose maze nakora nko gutonekara, iyi minsi yose maze nakora ntajya mu kazi, amaraporo, ibiki, amasoko, ese mukabyaramwe ubundi akazi nzagasubira. Ariko ntacyo bizaba uko Imana ibishaka, ko bimwe byose ntabwo ari njye wabyiteye. Ya. Ya telefone zirimo gusona ko mbona ari kure se. Chérie! Chérie! Oui! Oui, urampamagaye? Ndabona baguhamagara kuri telefone hano. Ndebera ninde ndaje. Gahamanyi? Ngo ninde uri kumpamagara shu? Shu, Gahamanyi muziranye hehe? Inde? Gahamanyi muziranye he? Si wa? Niko sheri. Gahamanyi uyu ni Gahamanyi boss wanjye mbona urimo kuguhamagara, muziranye he? Nyine. Ni wa mugabo umukoresha wawe. Yakoze ubundi we kampamagaye amasaha arasinze. None se umukoresha wanjye guhamagara umugore wanjye ko numva narimo kubihuza neza. Gahamanyi kuguhamagara ni ubwa mbere numvishe cyangwa se mbonye Gahamanyi aguhamagara. Wari ufite nimero ye se? Gahamanyi muziranye hehe? Ne sheri, urumva? Muri kiriya gihe cyose nakubuze, nabuze umuntu n'umwe nabaza amakuru yawe. Hanyuma rero nshaka nimero ye, nanayikuye muri agenda yawe. Urabizi ko uyifitemo. Uretse gatoya, iyi message yo mbona yo ni iyihe? You have received 500,000. Iyi message y'amafaranga wakiriye aturutse kuri Gahamanyi 500,000. Ngo ngwiki? We, sheri, iyi minsi mike yamaze nari muri uru rugo ni ibingibi, ni ahantu urwego bigezemo. Oya, urambwira se, urambwira iki? Urumva ufite ijambo? Nyine reka ngusobanurire ibyo bintu bya Gahamanyi ukuntu byagenze. Oya. 500,000 araguhaye, arimo araguhamagara uvuga ngo iyi minsi maze iminsi nari hano wowe na Gahamanyi. Gahamanyi yarangije gutura mu rugo rwanjye. Nta kindi kintu cyabaye. Imana nyagasani, Imana nyagasani, Imana nyagasani. Rya joro ryose ndi hanze imbwa zirimo kundigata. Nta kintu kibi cyabaye sheri, se ko utari gushaka ko ukuntu byagenze. Biragoye. Gahamanyi ahamagara umugore wanjye aya masaha. None mwana hanya amafaranga yaguhaye amafaranga 500,000, warubuze iki? Niki ubuze muri uru rugo? Konte ntabwo yuzuye amafaranga. Reka nkubwire ukuntu. Konte ntabwo yuzuye amafaranga, uransobanurira iki? Ndakubonye numbonye. Oya sheri, ntabwo ari ibyo ibintu uri gutekereza rwose. Njyewe reka nkubwire ukuntu byangendekeye. Ndakubonye numbonye, nta soni. Umva nkubwire ukuntu byagenze. Kuki atari byo wahereye umbwira nkigera hano muri uru rugo? None se sheri, nari kukubwira wari ukinaniwe, wari ukibabara, nari kumenya nkubwira ibiki. Oya. Ibi ntabwo ari ibintu wakagombye kwirena. Noneho reka nkubwire, urabyiboneye, reka nabigusobanurira. No. Yanjye we, si birarangizwa n'iki kuko? Reka nkubwire sheri, noneho ikintu kiri kumbabaza ni iki? Buretse gato. Ni iki se kandi noneho? Iyi message, reka ndebe umuntu ukoresha iyi message. Message si. Aha. Singiyi? Message se akusubundi gamba. Buretse. Ngurahoma. Ese waraye ugezeyo amahoro? Aha, ugire ijoro ryiza, ndagukunda. Ntabwo ari ibyo bintu usoma. Oya, buretse ndabikwereka, buretse ufe iyi telefone, ntabwo ugomba kuyikoraho, ntabwo ugomba kuyikoraho. Uri kumpimbira, ibyo se ni ibiki? Ndaguhimbira se? Ngibi. Karankunda. Soma ngiyi, uraho byisomere. Nese uyu mugabo we kandi ibi bintu atangiye kuzanamo ni ibiki? Iki si ikimenyetso cya gatatu? Iki si ikimenyetso cya gatatu? Araguhamagaye, aguhaye 500,000, none atangiye kukubwira ngo ijoro ryiza, ngo aragukunda. Se Gahamanyi we ibyo byo kunkunda bikuye hehe? Noneho rero njye nawe. Chéri, noneho reka nkubwire, none ntabwo ukinyizera. Na ibimenyetso bajyaga babivuga nkagira ngo ni ibintu biri aho ngaho. Bavuga iki? Bajyaga babivuga. Louise yajyaga ambwira ngo uzabibona, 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 nkagira ngo. Ubwo noneho nawe ugiye muri bya bintu. Oya, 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 oya rwose. Oya, njyewe nakubonye ngira ngo hari ndaruhutse, none ndabona ahubwo ibibazo birushaho kwiyongera. Ntabwo ari njyewe uguteje ibibazo, ibibazo warabyiteje. Umugabo warabura iminsi mike, warangiza urugo rugatahwamo n'undi mugabo. Mugahana amafaranga. Ikintu mbonye reka nkubwire chéri, ikintu ngiye kugusabira imbabazi ni kimwe. Noneho mbabarire kuba narakubuze nkashyiramo imbaraga zanjye ngo ngushakishe, niryo kosa ryonyine nakoze, kuko ibyo bintu byankururiye kuvugana na Gahamanyi n'ibindi byose naho ngaho byaturutse. None se ubwo icyari kuba cyiza ni uko nari kukubura nkaguma hano mu nzu ndira gusa nta kintu nkoze. Wari kugenda ugashakisha abashinzwe kubikora iperereza, kuko Gahamanyi ntabwo ari ushinzwe iperereza, niba ari nawe wagiye kugana. None se nkubwire, nari kubabwira abashinzwe umutekano nkababwira iki? Nta n'amakuru mfite. Njyewe nahamagaye ku kazi kawe kugira ngo bambwire byagenze bite. Kugeraho mutangira kwandikirana message harimo imitoma igenda aho ngaho mugahana amafaranga, akaguhamagara aya masaha. Oya, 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 niba waruje warashatse kumwifashisha cyangwa se wagize gute, bigomba kugira aho bigarukira. Ubwo nuvuga ngo iri joro ryose maze umwanya ndi hanze, imbwa zishaka kundya, imbeho inkubita, umuntu areka nkubita urushyi, nambaye ibirenge, ibyose wari mu munezero, wari mu munezero na Gahamanyi. Noneho reka kurakara, ngiye ngusobanurire ubwire ukuntu ibintu bimeze. Se chéri, waretse kurakara, wanyumvise, wambare ukanyumva, kuko nta kintu na kimwe nguhisha rwose. Umutima wanjye nta rubanza uncira. Njyewe nahamagaye Gahamanyi. Umutima wawe nta rubanza ugucira? Nta kintu nakoze kibi. Nta kintu kibi wakoze. Iyi message ubwo ni ukuvuga ngo siko ari Gahamanyi ubyivugiye ngo arankunda, njye ibyo bintu arabyo. Ubwo ninjya muri sent message ngasanga arizo wamwohereje nawe. Nta kimwe nigeze mvugana nawe, gusa ibyo kunkunda byose nzanu Gahamanyi abikuye nawe, ubwo watangiye kumbera ibibazo. Chéri, ukuri nuko ni ukuri na ariko kubizi urumva natifa kugucinya. Oya chéri, urabizi ndagukunda. Wari uzi ko napfuye? Wari uzi ko napfuye ku byo wansimbuza undi mugabo? Ntabwo ibyo bintu nabikora ariko. Oya, ibintu ntabwo byumvikana. Aya mafaranga yo yaguhaye ate? Noneho rero iby'amafaranga, shamana, ubundi uyu mugabo nawe amenya ari gatumwe. Ariko ubundi aya mafaranga yaguhaye ate? Uretse ngiye nkubwire, nta 10,000,000 wambwiye ugiye kubikuza kuri konti zose nazo ziri hano. None ayo mafaranga yaguhaye ate? Muri uruhe rwego? Nyine reka mbigusobanurire. Ni umukoresha wa se yaraguhemba amafaranga y'umushahara? Reka nkubaze ikibazo kimwe. Ubundi wowe kutambwiye ahantu wari uri, ubu ntabwo ari Gahamanyi wari warakujyanye, kuko ibintu byose ndabihuza nanjye bikambera urujijo, ntabwo ndi kubyumva ibi bintu. Umva, niza kuri ruriya rufunguzo gatoya. Urufunguzo si rwahehe? Niza ruriya rufunguzo. Rwahese? Rumereze ruriya rufunguzo. Uruse rwo mu cyumba. Urwo ku cyumba y'abashyitsi. Yego. Nse urufunguzo urarushakira iki? Mereza hano. Icara hariya mu cyumba, ndafunze, banza witekerezeho hanyuma nyubundi. Chéri, ntabwo wafata ibyemezo nk'ibyo ngibyo. Okay, jya hariya.